Bite? Aragukubise? Ageze ngo ni ubwa mbere se? Ushatse kuvuga iki ko atari ubwa mbere? Byo nankunda. Ankunda nk'igikoresho cye. Sindi umugore we. Gusa mfata nk'umutungo we. Ukihanganira guhora utukwa buri munsi, ukubitwa buri munsi, ukabyihanganira? Gusa ariko umunsi nagiye nta kintu na kimwe nzasiga. Ikintu cyose yita ko akunda, icyo yita ko ari imitungo ye cyose, amafaranga ye, ibikoresho bye, nta na kimwe nzasiga. Ushatse kuvuga ko ushaka kumukuraho umutungo? Ibyo gusa. Ibyo yanyambuye amahoro, ariko nzamubuza amahoro, mwambura amafaranga ye yagure. Iyo umuntu akweretse ko nta gaciro ufite, namwereka ko ntako afite. Ikibazo, nakomeza kugukubita, umunsi umwe azakuzanisha ibikomere bikabije. Ibikomere by'umubiri byo nta kibazo, ariko ibikomere by'ubukene nibyo bikabije. Ariko ninjye wazanye ibibazo muri uru rugo. Ibibazo wazanye, umuvumo ni ukwizera umuntu uzwi afite umutima, nawe ugasanga ntawagira. Aho karatsindagira akora icyo watwumvirizaga. Oya, ndibumviriza.